Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be iby'ihindukira rye agira ati, nuko rero murabe maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azaziraho. Murabizi yaba nyirurugo yamenyaga igihe cy'ijoro umujura azaziraho, yabaye maso maze ntareke bamupfumurira inzu. Namwe rero nimube maso kuko mutazi umwana w'umuntu, mutazi igihe umwana w'umuntu azazira. Mubirebye, ninde mugaragu w'indahemuka kandi uzi ubwenge atari uwo shebuja yemeye gushinga abo mu rugo rwe kugira ngo ajye abaha igaburo ryabo ku gihe gikwiye? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azagaruka agasanga agenza atyo. Ndababwira ukuri, azamushinga ibyo atunze byose. Naho niba ari umugaragu mubi wibwira ati, databuja aratinze, maze agatangira gukubita bagenzi be, akarya akanywa hamwe n'abasinzi, shebuja azaza umunsi atamwitezeho, no ku isaha atazi amwirukane amuherereze mu gice cy'indyarya, aho azaririra kandi agaha ikinyamenyo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ibaruwa ya Pawulo mutagatifu niwe watangiye agira ati, tubifurije ineza n'amahoro biva ku Mana umubyeyi wacu no kuri Yesu Kristo. Bakristo bavandimwe, ikiranga amabaruwa ya Pawulo intumwa yagiye yandika, atangira asuhuza abo yandikiye ahenshi na henshi abifuriza ineza n'amahoro. Ubu rero twatangiye kuzirikana amwe mu mabaruwa ye, aho twatangiriye ibaruwa ya kabiri yandikiye Abanyatesaloniki, none tukaba dukurikijeho ibaruwa ya kabiri yandikiwe Abanyakorinti duhereye mu ntangiriro yayo. Muri rusange, iyi baruwa yanditswe na Pawulo ubwe ayandikira Abanyakorinti, ayandika ari Efesi, maze nuko koko ayohereza abo Banyakorinti. Abanyakorinti kandi bakaba barigishijwe nawe, maze nuko abo Banyakorinti Pawulo akaba yarabandikiye akabamenyesha iyo nkuru nziza, kandi koko yari yarasanzwe abikora. Bavandimwe, ibikubiye muri iyi baruwa yibanda ku bintu bitatu by'ingenzi, aho Pawulo ahugurira kandi n'abari y'Abanyakorinti uko bagomba kumera n'uko bagomba kwitwara. Ikigaragara rero ni uko hari ibibazo bitatu byari byagaragaraga i Korinti, aho wabonaga umuryango utihanganira umuvandimwe wari waratwaye umugabo wa umugore wa se. Kandi nanone tubona yuko aho ngaho hari bijyanye no kudasenga Imana ku buryo bukwiye. Pawulo agakomeza koko abandikira ababwira uko bagomba kwitwara. Asubiza rero n'ibibazo bigiye bigendana n'ibyo bagiye bamubaza, aho bereka uburyo bwo kudashaka cyangwa se gushaka kubera ingoma y'Imana. Iyi baruwa kandi itwereka ko tugomba duhora twiteguye kandi tukaba maso
dutegereje izuka rya nyagasani Yesu Kristo aho atwereka ko nimba Yesu yarapfuye nimba yaranazutse iryo zuka ry'abapfuye ririho koko ubwo rero tumaze kumva ibyo byose ibyo bibazo byari muri uwo muryango ibyo bibazo ko byari bimeze natwe bigenda bitugaragaraho natwe bigenda bidusatira ibyo bibazo rero byose bikaba ari biduheza mu mwijima ari bya bindi bitujyana kure y'Imana maze nuko koko bikatuma kwidamararira kandi Yesu Kristo akaba yatubwiye yuko azaza igihe tudakeka ahatubwira ngo nuko rero nimube maso kuko mutazi umunsi umwami azaziraho Yesu Kristo rero azaza igihe tudakeka icyo dusaba ni ukuba maso twirinda kudamarara ngo twibere mu by'isi bishira bwangu hari igihe twumva twariye twagiye twahaze tukinywera ibi byose nibiduhuma amaso tukibagiza icy'ingenzi tukibagiza ko turi abagenzi bikatwibagiza ko turi abategereje nyagasani hano kuri iyi si cyo dusaba rero nuko twahora tubari turi maso nidukomeza rero kwibera muri ibyo bikorwa bidashira muri ibyo bikorwa bidahwitse uwo dukorera azaza igihe tudakeka ku isaha tutazi maze nuko koko adukatire urudukwiriye nibwo tuzajya hahandi hateye agahinda hahandi hubabare hahandi sekibi na sekinyoma atajya twifuriza amahoro natwe rero nk'abatowe na nyagasani nk'uko Paul nawe yatowe kuba intumwa ya Yesu Kristo twebwe abatagatifujwe na batisimu hari icyo duhamagariwe kuri uyu munsi duhamagariwe kurangwa n'ineza ya nyagasani Yesu Kristo we wagendaga agira neza anyuze hose twebwe abamuyobotse duhamagariwe kugira ubwo buyoboke bwo kugaragariza ineza kwagiriwe n'umwami wacu Yesu Kristo iyo tuvuze ineza tugomba kumva kugira impuhwe turi kugenda tugera no ku musozo ukwezi kurukundo n'impuhwe nakanya duhawe ko kongera kwikebuka maze no koko tukareba nimba koko iyo neza twarayigaragarije bagenzi bacu twarayigaragarije babandi koko bababaye babanyantege nkeya mu kugaragaza rero ineza ntigomba gutana no kwifuriza abandi amahoro nibyo koko amahoro nyayo ava ku Mana umubyeyi wacu kandi ayo mahoro twayasigiwe na Yesu Kristo ni ngombwa rero koko ko tugomba kwifurizanya ineza n'amahoro bituruka ku mwami wacu Yesu Kristo muri iki gihe bona ntawe ugisuhuza ntawe ukivugana n'undi nyamara birakwiye yuko natwe tugomba koko kugaragaza iyo neza n'ibyishimo bituruka kuri Yesu Kristo ni ngombwa rero kandi gukomeza gusabira ibihugu byabuze amahoro kugira ngo koko ayo mahoro Paul Mutagatifu yatwifurije abashe koko kugera kuri ibyo bihugu maze nuko koko bigire umutekano ibyo byose rero ni biturumbukamo iyo neza n'impuhwe nibitubamo bizatuma koko twunga ubumwe na nyagasani Yesu Kristo maze koko igihe azazira tuzabashe kubana nawe muri ya mahoro adashira muri bya byishimo bizahoraho iteka twishimane n'abamarayika n'abatagatifu bose tubisabirane rero muri iki gitambo cy'Ukaristiya kuzajya gusangira na Yesu Kristo ibyo byishimo bidashira nyagasani Yesu nabane namwe.